Mumeze neza abantu banjye nimba Jojo ugarutse hano kugira ngo tugirane ikiganiro. Murabizi iyo turi hano tuba tuzanye ibiganiro byibanda ku mahirwe yo kwiga ndetse n'akazi hano mu gihugu ndetse no hanze yacyo, tukabongereraho amahirwe yo kumenya uburyo wasobanukirwa n'ibijyanye na travel. Tuba muri travel guidance, education guidance ndetse na job guidance muri consultancy dukorera abantu cyangwa se mu buryo dufasha abantu umunsi ku munsi. Twafashe umwanya rero tubategurira iyi gahunda kujya tuyibagezaho kuri YouTube channel kugira ngo buri wese abe yakurikirana aya makuru kugira ngo amahirwe atamucika. Nimba ari ubwa mbere rero utugezeho cyangwa usuye iyi YouTube channel, twagusaba gukora subscribe ndetse ugakanda n'inzu y'imenyekanisha kugira ngo igihe dushyizeho video ube wayibona mu ba mbere, amahirwe atazagucika habe namba. Ikiganiro tujeho uyu munsi rero ntabwo ari ikiganiro kigoye cyane, ariko ni ibintu abantu benshi cyane bagiye bibaza mu buryo butandukanye. Nagiye nakira ama WhatsApp, nkakira message cyangwa uburyo bwa comment bumbaza kuri izi gahunda za travel kujya muri Canada. Uwa mbere yarabajije ati se koko Mbijojo umuntu yajya Canada nta agent zijemo? Undi ati ni impamo ngewe nagezeyo ariko nakoresheje ubundi buryo bita Elma, iyo nayivuzeho mu minsi yashize mbabwira uburyo ikoramo n'uburyo umuntu yakibakiramo profile. Mbibutse ko ubu buryo bwose tugiye kuganira uyu munsi bwose bukoresha icyo twita scores cyangwa amanota mu gihe ujemo profile yawe. Amanota rero adipendinga kuri profile yawe, cyane cyane kuri experience, ku byo wize ndetse no ku rurimi ukoresha mu gihe ushaka kujya gukorera mu mujyi runaka bitewe n'ibyo uba warize. Nonaha rero tugiye kuganira ku bijyanye na Canada Express Entry. Canada Express Entry ni programme ya Canada cyangwa ni gahunda ya Canada y'uburyo abantu bose bashaka gutura muri Canada bihoraho cyangwa PR cyangwa permanent residence muri Canada bakoresha nk'aba skilled workers cyangwa nk'abantu bafite ibyo bazi, bashobora kujya gufasha Canada mu bijyanye na development cyangwa se mu iterambere rya Canada umunsi ku munsi mu mirimo iba igiye itandukanye. Aha turaza kuganira ku bijyanye no kumenya ese ni ibiki biba bisabwa, ese umuntu yabyuzuza ate, ese bifata igihe kingana ute, ni igiciro kingana ute umuntu ashobora kwishyura mu gihe aba yageze kuri step ya nyuma, ese ninde wabinkorera cyangwa se nabyikorera. Ibyo nibyo tujye kuganira akantu ku kandi, niyo mpamvu utagomba gucikwa no kureba iyi video kuva ku ntangiriro kugeza tuyishoje. Ntabwo rero ndaza gutinda cyane. Ubundi iyi program ya Canada Express Entry igira ibice byinshi cyane, igira ibice bitatu by'ingenzi. Igira Canadian Experience Class, ireba abantu batuye muri Canada. Ikagira Federal Skilled Workers Program, ireba abantu bari hanze ya Canada, niyo turaza kwibandaho cyane. Ikagira na Federal Skilled Trade Program, iyi nayo ikora abantu cyane bari Canada. Twe turaza kwibanda cyane kuri ya Federal Skilled Workers Program. Iyi ngiyi rero ireba abantu bose batuye isi bari hanze ya Canada bashaka kuba bakorera cyangwa bagatura muri Canada igihe gihoraho iteka. Hano rero hari section cyangwa ibyiciro bikurikira ugomba kubanza kwitaho mbere yuko utangira gukora application. Mbere na mbere ugomba kubanza kumenya ngo ninde applyinga cyangwa ninde wemerewe gukora application. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni ukumenya uburyo ba checking scores cyangwa se ya success cyangwa ya manota yawe yo muri profile akuzamura. Ayo manota arababwira ibyo agenderaho ni experience, ni amasomo wize ndetse n'ururimi ukoresha cyangwa ukozemo test. Icya gatatu rero ni ukumenya amanota nyine uko wamaze kuyabona, ugategura icyo twita document. Hari language test za TOEFL, IELTS cyangwa TEF Canada, hari job offer na educational certificate ndetse na fund rero ni amafaranga agaragaza ko ushobora kwitunga mu gihe cya mbere utarabona uko uhembwa cyangwa ubona amafaranga muri Canada. Ugaragaza fund cyangwa ubushobozi ufite bushobora kugufasha ukigera muri Canada. Ukagaragaza na police certificate, iki ni igipapuro cya polisi kidekararwa muri Rwanda Revenue ariko nyine wongeyeho criminal record. Hano rero iyo umaze kubona ibyo byose ucreatinga profile yawe ukayisubmitinga, noneho ugategereza round ya invitation ijyanye nyine n'akazi kawe. Warangiza ugahita applyinga permanent residency ukishyura na fees, urumva ko ugeze ku step za nyuma. Finally rero ukajya kuri biometric processing application status, noneho finally ukagira approve ijyanye na card yawe ukamuvinga
kujya kuba Canada. Izi ni step zikurikizwa. Hari amafaranga rero asabwa ariko yishyurwa kuri za step zegera inyuma washoje izindi gahunda zose. Aya mafaranga rero ameza atya: mu gihe wowe uri kwa applyinga, wowe ugomba kwishyura amakanada cyangwa amadolari ya Canada 1525. Noneho hari amafaranga wongeraho mu gihe hari abantu ufite uzajyana. Umugore we cyangwa umugabo wawe nawe ahita umwishyurira amafaranga 1525. Noneho buri mwana wese ufite cyangwa umudependa kuri wowe ugomba kumwishyura amakanada cyangwa amadolari ya Canada 260. Ubwo ndumva wahita ubikuba. Nimba ufite umugore n'umugore ndavuga two people muri family, urafata aya mafaranga uteranye haya ngaya, nurangiza ubara abantu ufite ukube aya mafaranga, umenye amafaranga waba ukeneye kugira ngo buri wese abone amafaranga yishyura muri iyi Canada Express Entry. Izi payment zibera muri system, ntabwo ari amafaranga uzankira wowe ngo uyanzanire cyangwa uyashyire undi muntu. Ni amafaranga uzishyura in the system, noneho ikaba approved, ukabona final card yawe ikwemerera gutura muri Canada bihoraho. Nkuko nababwiraga nyine, izi ni step zikurikizwa. Ese ninde wemerewe kwa applying? Ubwo nababwiye ngo mbere na mbere ugomba kumenya ngo izi step zihagaze zite. Hano haranditse ngo who apply, ninde nyine ugomba kwa applyinga. Umuntu rero ugomba kwa applyinga nkuko nababwiye, ndita kuri iyi ngiyi bita Federal Skilled Workers Program. Iyi ni programme ireba abantu bafite ubushobozi cyangwa experience mu bintu runaka bashaka gutura cyangwa gukorera muri Canada bari abroad. Iyi ni foreigner cyangwa se undi muntu uri Canada, ariko izi zose zo zireba abantu bari Canada. Turita rero kuri ngiyi ya international cya ku bantu baba bari hanze, niyo ndadependingaho cyane kurusha izindi. Iyi rero nkuko muyibona ireba skilled workers, cyane cyane ugomba kuba ufite bachelor degree, nyine ubwo nuguhera kuri bachelor kuzamura. Icyo ni icyambere. Ikindi ukaba ufite experience nibura y'umwaka umwe mu bijyanye n'imirimo. Izi nizo bita NOCS. Izi rero ni zimwe muri program cyangwa muri skills cyangwa mu mirimo ibiboneka muri Canada. Iyi mirimo rero ushobora kuza nkayikwereka imwe muri yo. Yego, ninza hano rero ndakwereka imwe mu mirimo iba ikenewe. Ubwo nimba ufite experience, ugomba kureba nimba experience ufite iruratinga n'izi skills. Aha ndaza kubaha link muri description y'iyi video kugira ngo nawe ube accessinga, kuko ni byinshi cyane, ariko ndacamo gake gake, ndakeka uri kubisoma. Hari ibi bikurikira registrators n'izindi zitandukanye ushobora gukurikiza kugira ngo ube wabona support kurikira. Hari senior government managers and the officials, hari senior managers financial communication and other business services, hari senior managers health education social and community services. Murabona ko n'aba education nyine hano barimo, n'izindi nyinshi cyane nkuko urimo urabikurikira. Hano rero ni byinshi cyane nkuko nababwiye. Iyi link ndaza kuyibasharinga kugira ngo muze kugenda mubisoma gake gake akantu uku kandi, kugira ngo hatagira ucikwa. Ibi nibyo ndi kugenda nyine mbereka. Izi ni skills zigenderwaho kugira ngo babe bagusupportinga. Wibuke ko izi code nizo ugenda uri kwa applyinga kugira ngo uhuze ni kimwe mu byo wowe ufitemo skills. Nimba uri hano ugomba guselectinga iyi, ukaza kwisuza hano tugende twa applyinga, ukatambika ugakomeza ukareba nimba wowe urimo gukomeza kugera kuri no pwe ya 52, aho tujya ku bantu bakora mu bijyanye na Rubaz na Wood ndetse n'ibiribwa n'ibijyanye na fishi n'ibindi bitandukanye. Okay, iyi ni imwe nyine muri ya mirimo nababwiraga bareberaho kugira ngo ube wakemererwa, no kuba ufite experience mu bijyanye na biriya bintu. Noneho ikindi rero nababwiye nukumva ko ufite experience. Ikindi gikurikiraho nukuba ufite language ability, warakoze test kuri TEF ni Canadian test. Iyo TEF rero ugomba kuba ufitemo certificate cyangwa se ufite muri IELTS. Nibyo bizamini byibandwaho cyane, ndaza kubibereka mu kanya. Noneho ugomba kuba ufite scores nziza muri ibyo bizamini. Abantu bakeneye ko nzabasobanura kuri TOEFL, IELTS, TEF n'ibindi bitandukanye, nabo babe biteguye. Niyo mpamvu utagomba gucikwa n'ukanda subscribe ndetse n'inzogera imenyekanisha kugira ngo igihe dushyizeho video ube wayibona mu ba mbere. Gusa ntago ndahita nihuta n'abasobanuriye kuri IELTS, kuko nicyo kizamini ku bantu bize mu Cyongereza bakora cyangwa baba abitegura kugira ngo kibe cyabafasha ku travelinga abroad. Ndahita ninjira kuri IELTS, niyo ndajyaho direct. Nindangiza njye hano kuri British Council,
aha niho hatangirwa aya mateste y'icyongereza atangwa n'ikigo cy'ubwongereza. Nindangiza uramanza urebe ni ubuhe bwoko bwa test ubundi wemerewe gukora mu gihe ushaka gutravalinga gukorera muri Canada n'ibindi bitandukanye. Ntabwo dukora kuri academic, ahubwo dukora general training. Nk'uko muyibona nk'iyi general training yishyurwa ibihumbi 364. Mbibutse ko ntabwo wahita ufata umwanzuro ukora iki kizamini ngo uhite wiyandikisha kandi utarakora training. Hano mu Rwanda hari ibigo byinshi cyane bikora training, nibishaka biraza kumvugisha cyangwa binyandikiye muri comment cyangwa kuri WhatsApp iri muri comment ya mbere, niba bishaka kuzabyamamariza kujya cyangwa abantu benshi cyane babigane kugira ngo bajye babafasha. Ni ibigo bitraining abantu cyangwa bikabafasha kwitoza bino bizamini cyane cyane nka TOEFL, IELTS, TEF n'ibindi bizamini bitandukanye. Noneho iyo umaze kuba wamara kuba qualified, mbese wumva wakora test nka kuriya nyine ukora ama exercice yo kuri provisoire, wamara kubona utangiye gutsinda neza uri gupfuka provisoire uhabwa n'abarimu cyangwa wikoresha online, ukabona kwiyandikisha kwishyura 5,000. Urumva hano rero uramanza nyine ukitraininga, ukabona ubushobozi, ukabona guta wishyura aya mafaranga, ukabona kwitabira ikizamini. Kuko wiyandikishije utarakora training ukakora ikizamini, waba uhuye n'ibibazo kuko uratsindwa, aya mafaranga yawe ukaba wamaze kuyatwika direct. Niyo mpamvu utagomba kubanza guhubuka cyangwa kuba wakora ibintu uhubutse mu gishaka gukora ibi bintu. Ubwo nagurutse nahise nsubira aho narindi direct. Narindi kuba uzi nyine baramaze gukora test za bya bizamini. Ikindi ugomba kwibuka, ugomba kuba wakoze educational credentials. Hano rero nukuvuga ngo iyo wize hano mu Rwanda ntabwo byaprova ko diplome yawe cyangwa degree yawe iri accredited cyangwa yemewe muri Canada. Ukora ikintu bita educational credential, ndabere ukuntu babikora. Ni ukuvuga ngo nuguhesha agaciro kawe diplome cyangwa degree yawe waboneye mu Rwanda ikajya ku rwego rumwe na diplome yo muri Canada, wifashishije ibigo byizewe kandi nabyo birishyurwa kugira ngo bikore accreditation cyangwa bikore evaluation ijyanye na degree yawe. Ndahita nza hano njyewe ino misi nkoresha iki kigo bita World Education Services, abantu benshi cyane barakizi, ariko hari n'ibindi bigo nyine bagiye babereka. Hari International Credential Assessment Service of Canada, hari iyi bita Comparative Education Service University of Toronto, hari International Qualifications Assessment Service, hari International Credential Evaluation Service British Columbia Institute of Technology. Nge rero iyi minsi nkoresha World Education Services. Iyo umuntu ansabye kuba namufasha gukora evaluation cyangwa kwa accreditinga certificate yiwe, WES ndayebizi abenshi cyane bajya bayibona. Iyi kora evaluation kubijyanye na certificate ikanishyuza amafaranga atari menshi cyane. Nicyo ngenderaho cya mbere, ndeba standard biriho, icyo ni icya mbere. Icya kabiri nkahita ndeba se amafaranga yishyuza nangahe. Wowe utugoro sign in mu gihe nyine ufitemo konte muri iyi database, warangiza ukaba wakinjira. Murabona nyine ko harimo email yanjye, narangiza nkashyiramo password yayo kugira ngo ngere aho dukorera accreditation cyangwa evaluation y'iyi database. Narangiza ngakora login. Cyo ni kimwe. Hano rero iyo ugeze hano muri platform indani, bari ibyo bagenda bakwaka nyine, murabona resume, hari CV n'ibindi bitandukanye ushobora kuba wakakira. Noneho warangiza ukaba wakora evaluation cyangwa watanga ibijyanye na dossier zawe, ukaza kureba nimba nyine amafaranga nyine urayabona uri bwishyure kugiye kora evaluation. Hano ntabwo bahenda cyane, bakoresha amafaranga atari menshi cyangwa nyine adahambaye. Nicyo ngiye bundi cyambere nitaho iyo tugiye gukora ibi bintu byo kwa upgrading cyangwa ibyo kuba twafata amadocument yacu noneho tukaba yakora evaluation. Urugero ngiye kujya hano kugira ngo murebe nyine amafaranga, niho amafaranga muraza kuyabona ningera kuri final. Gusa nyine iyi form neza nge narayujuje nyine kugira ngo nze kubafasha kubona price. Izi ni form wuzuza, wagira hano nibwo ubona amafaranga. Ndabereka rero, ndasa nk'ugabanya screen kugira ngo ibintu bize kutworohera tubone neza buri kimwe cyose. Hano hari features. Hano ni ibyiciro bibiri nkuko mubibona. Hano ni ama practice n'ama prices ajyanye n'izi gahunda. Hano rero hari ICAP, hari na basic. Basic urabona ko yishyura $242, ariko iyo turi gushaka nyine gukora ibintu byacu ku rwego nyine ruhambaye
first of all duhita duhitamo iyi ngiyi iri beta cyangwa iri hejuru, nkahita nkora select, warangiza ugapeya aya mafaranga, ukaba wagira ute wakomeza ukishyura aya mafaranga, noneho dosiye yawe ikaba yakorera evaluation. Barabona ko icyo nasabaga ngewe ni Bachelor of Education yo muri kaminuza y'u Rwanda muri Early Childhood Education, nayo maze kwishyura ibi byose nibwo ukomeza ukaba waba accredited cyangwa degree yawe igashyirwa ku rwego mpuzamahanga ukabona kuba watangira kuyikoresha. Bivuze ngo rero ntabwo wemerewe kuba wakora application nyine uzi neza ko degree yawe itari verified. First of all uramanza ukayigira credited muri level ya Canadian, noneho ukabona kuyikoresha nyine kiri ku rwego rwa Canada. Mubyibuke ko hano mu Rwanda naho ushaka applying warize hanze, murabizi ko dusaba equivalence muri heke. Iyo utanze degree idafite equivalence uba rejected, kuko iyo degree uri gutanga iba itari kuri level ya Rwandan certificate. Mu gihe rero ushaka kwaka service mu Rwanda usaba equivalence, bisabirwa muri NESA ku bantu bafite amadiplome ya AD, noneho igasabirwa muri heke ku bantu bafite amadiplome yo kuri bachelor kuzamura na A1. Rero abo bose basabirira baciye mu rubuga rw'Irembo, noneho ibyo bigo bigakora approval. Hano ni mu Rwanda nk'uko nyine mberetse iki kigo nyine, iki kigo ni ikigo international gishinzwe kwa accreditinga ama certificate. Ahandi rero ni gihe ushaka kujya muri Canada cyangwa muri gahunda za Canada. Ubwo rero hano nibyo narindi kubabwira, ariko tugira point cyangwa uburyo amanota aba abarwamo cyangwa uburyo aba ateyemo. Nkuko mubibona baragaragaza nyine section factors, bagaragaza ko umuntu nibura agomba kugira amanota hejuru ya 67. Hano nibura uri qualified, ariko musi 37 ntabwo nyine uba uri qualified. Icyo ni cyane bigomba kumenya. None ukamenya uko amanota aba ateye mu gihe nyine bari kubara amanota yawe. Ururimi cyangwa bijyanye na language, ubwo nababwiye nyine language no kuba warakoze IELTS cyangwa TEF. Hari education nayo ifite 25, education kuba iri evaluated nyine nkuko neberetse mu kanya gashize. Hari skilled experience ku muntu nyine ufite experience ijyanye na ya skills. Iyi experience nababwiye ko ari hejuru y'umwaka umwe, abafite amanota 15. Age nziza cyane, ubundi babara kugeza ku myaka 45, ariko imyaka myiza ni imyaka munsi 35. Bivuze ngo abantu bafite imyaka munsi 35 amahirwe yabo ari hejuru cyane. Amanota rero aba ari 12. Noneho arranged employment Canada, mu gihe rero waba warabonye nka offer kuri Canadian province, hari izindi nyine gahunda ziba zo bita provincial, cyane cyane nka ERIMA nkuko nagiye nyivuga, nayo tumaze imisi tuyifasha abantu n'ubu ngubu birakomeje. Nimujya no kuri YouTube channel muraza kubona iyo program ya ERIMA uburyo ikoramo n'uburyo wakuzamo profile. Rero iyo usanzwe ufite indi offers cyangwa hari province yaguhaye nyine offer, bahita baguha amanota 10. Noneho adaptability wa muntu nyine ushoboye kwadabuta, cyane cyane ku muntu ufite umuntu utuye muri Canada, ku muntu ufite umugore uba muri Canada n'ibindi bitandukanye, uhita ubona andi manota 10. Aya manota yose niyateranwa nyine bakagushyirira ku manota ugomba kubona. Noneho ari cyo twita proof fund, cyangwa nyine kuba ufite amafaranga ashobora kuba yagufasha. Ushobora kumanza ukareba nimba ufite amafaranga ahagije yafasha wowe n'umuryango wawe. Aha rero nibyo ubona baba baragiye upgrading ibijyanye n'amafaranga bagendeye ku buzima Canada iba ibayeho. Hano bakwereka uburyo umuntu aba ahagaze mu gihe ukeneye ko umuntu abaho. Turi kumwe? First of all, nkaho mubibona hano, umuntu umwe nibura aba akonsomaya, babiri nibura baba bakonsomaya, batatu bakonsomaya, ubwo nibura abantu 7 bakonsomaya. Bivuze nimba muri abantu b'umuryango ungana gutya, mwongeraho amafaranga mwebwe mwese nibura mu gihe murengeza abantu 7, mugomba kurenza amafaranga 4,000 by'idolari ku mafaranga mugenewe. Urugero nyine nkuko mubibona hano ni 40,000 by'idolari, mugomba kurenza handi mafaranga 4,000. Bivuze ngo umuntu ufite amadolari 50,000 kuzamura, afite famille nini rwose yemerewe ibi bintu. Ariko iwe muri bake nabwo nyine bigenda bigabanya. Bivuze ngo wowe n'umwana n'umugore muri batatu mufite amadolari 23 by'idolari, hafi nka miliyoni wenda 30 rwose. Ahangaha amanota yanyu yo kuri proof of fund ibintu byoroshye cyane. Rero iyo ibi byose ubyemerewe cyangwa bifite, wemerewe kuba waka applyinga. Ikiba gikenewe ni letere ya bank cyangwa se ibaruwa yanditswe na manager igaragaza konte yawe ndetse n'amafaranga ari kuri konte yawe, niyo bita proof of fund. Turi kumwe?
ikindi rero ni police certificate cyangwa igipapuro nyine cya polisi kidekararwa muri Rwanda Revenue. Ubwo rero ndumva hano nari ndi kubabwira nyine ibisabwa cya eligibility zituma wongera amahirwe yawe ndetse n'ibintu byose ugomba kuba wujuje kugira ngo ibi bintu ube wabyicaramo cyangwa watangira kubikora. Hano rero nakoze agateste gatoya nkora calculation cyangwa kugira ngo nyine wicalculating system nyine n'ubundi ushobora gukora calculatingamo point zawe cyangwa amanota yawe kugira ngo urebe nimba wemerewe kuba wakora iyo program cyangwa watangira iyo process kugira ngo urebe ko ibyishu byujuje. Nababwiye ko ikintu cya mbere kigoye cyane ni ukubona ziriya IELTS cyangwa TEF. Ni ibintu ugomba nyine kwitegura, ntabwo ibintu ugomba guhubukira. Ibigo biteroninga cyangwa bitoza abantu ibintu bizamini, ntimucikwe rwose, mushaka kunyandikira kuri WhatsApp cyangwa muri comment mu gihe mushaka ko tubamamariza cyangwa tubashakira abakiriya kugira ngo babafashe. Tugira abakiriya benshi cyane bashaka kwiga kuko tuba muri consultance za education ndetse na travel. Mu gihe rero mukeneye abakiriya rwose ntimuzacikwe kuko uwabuze umuranga yaheze iwabo nyaboneka, kuko ibi ni ibintu uyu munsi bigezweho kandi abizi ko hari ibigo byinshi cyane uyu munota bikeneye gutraininga cyangwa bifite expert b'abarimu ba training kandi abantu bakagira bande nziza. Mbibutse ko bande ni uburyo batangamo scores za language certificate cyangwa imitsindire yo kuri urwo rurimi uba wakoze. Tugiye kwifashisha rero iyi calculation kugira ngo nawe nyine urebe uko ibintu bihagaze cyangwa uburyo babaramo izi point cyangwa aya manota uba ugiye gukoreraho muri profile yawe. Mbibutse ko aya manota nayo profile yawe niyo iyadetimininga kuko uba wayitanze. Hano barabaza ikibazo cya mbere tise macho status yawe ni yihe? Njyewe ndi married, njyewe nyine ndashyingiwe byemewe n'amategeko. Ese umupartner wawe atuye muri Canada? Ubwo mbese umugore cyangwa umugabo wawe batuye muri Canada? Njye umugore wanjye rwose yibera hano i Rwanda, ntagaba muri Canada, ndavugisha ukuri. Barambaza se umupartner wawe mwaba muzazana muri Canada? Ntago namusiga kuko nyine nakara ko mu mara yanjye. Ubwo ikindi barakubaza ati se ese ufite imyaka ingahe? Nababwiye ko ni imyaka nyine ikonta. Imyaka yanjye rero ni 33, nago ndaza kubeshya, ndakoresha kuri kuzuye. Hano rero barahita bambaza ati se waba ufite icyiciro cy'amashuri angahe cyabaye verified? Mwabibonye nyine ko credential assessment ari itegeko, nkuko nibabwiye nyine ugomba kuba wamaze kora accredited muri level ya Canada. Murabyuka ko naje hano mbayereka ibiciro byabyo byose. Hano rero nicyo bahise bambaza kugira ngo nyine bambaze ati se iri accredited degree yawe? Ndabemera ko iri accredited kuko n'uri ntabwo wemerewe applyinga utamaze kuyisuzumisha. Ndahita nemera ko bachelor yayo mfite. Nindangiza manuka ikindi kibazo kivuga ngo ese in a degree have you in Canadian degree? Ese waba warabonye degree ya Canada? Oya, njyewe rwose narangije kaminuza y'u Rwanda hano i Rwanda iwacu. Ndamira no, nzamuke bavuga ati se official language are you test result? Yego, ndemera ko nakoze IELTS cyangwa TEF kuko ntabwo wemerewe kuba wakora iyi program utarakoze ibizamini. Mbereka ibizamini rero byemewe hano ngibi ni CPLET, ni IELTS, ni PTA Core, ni TEF na TSF Canada, ariko ikiza ni TEF Canada ndetse na IELTS. Ni iki ngiki ndetse n'iki. Nge rero kubera ko ntize mu Gifaransa ntago nakiteza iki kintu, ngewe nifatiye iyi IELTS niyo na passinze. Speaking ukagaragaza nyine scores ufitemo mu byo wakoze kuko kuri certificate yawe language biba bitondetseho. Aya nayo twita grade cyangwa amabande. Rero speaking nifitiye 7, listening nifitiye 8, reading nifitiye 6, writing nifitiye 7, hagati ya 7 n'igice kugeza ku 9. Ese waba hari yindi test wakoze? Ubwo bivuze ngo niba warakoze IELTS na TEF amahirwe yawe ariyongera kuko uzi indimi ebyiri. Bivuze ngo ku bantu bafite ubushobozi bw'icyongereza n'igifaransa rwose scores zawe zihita zizamuka cyane. Uko nyine ama scores azamuka nibwo amahirwe yawe yo guhabwa PR cyangwa permanent residency na work permit byoroha cyane. Ngiye nta kindi nafashe kubera ko rwose ndi umwongereza, ntabwo ibintu by'igifaransa nabishobora. Barakubaza ati se ni imyaka ingahe ufite experience bijyanye na ya work experience? Ariko kuri za skills naberetse, ngewe nize education, nabaye mwarimu imyaka 8, nkora muri education. Even now ndi gukora muri consultance za education nubwo nikorera. Ngiye imyaka 5 narayirengeje experience. Ndamanuka cyane. Hano barambaza ati se mu myaka 5 wakoze nk'umufrenyare must be paid full time, equal amount part time and in honorary occupation. Hano wakoze mu myaka 10 ishize ni imyaka ingahe wakoze nk'umunyamahanga, mbese wakoreye mu kindi gihugu?
njyewe ntaho nakoze, ariko niba warahakoze ushobora kubivuga. Icyo gihe nyine uhita ukora ko nta mwaka wigeze ukorera hanze nk'umunyamahanga, ariko ushobora kuba ari impunzi rimwe na rimwe ugakora mu gihugu uri impunzi, icyo gihe n'ubundi bukora nk'umunyamahanga, cyangwa se warahawe ubutumwa bw'akazi ukajya gukorera mu mahanga. Hano barakubwira ati se do you have a certificate qualification from Canadian province? Ese waba ufite qualifications y'abaraturutse muri province yo muri Canada? Hano oya, sinigeze ngerayo, ndemerano nikomereza ibyanjye byihuta cyane. Barakubwira ati se warigeze ubona offer cyangwa job offer yo kuri zimwe muri labor market ziri Canadian? Mbese nababwiye ko hari ukuntu twa applying mu zindi provincial, none izo provincial zikaba zaguha ama offer. Iyo offer uyifite nyine itwemera ko uyifite, ukemera yes, amanota yawe aba ari kuzamuka, nagiye mbisobanura inshuro nyinshi cyane. Hano bakubwira ati sa ufite nomination iva muri province, nanone nyine nizo twita nomination letters, cyane cyane nko kuri Quebec ubu bari kwa applyinga kuri Rima. Ubwo Quebec ni guha nomination letters, ushaka guhita uza ukajyana muri Canada Express Entry, noneho amanota yawe akaba yiyongera. Nge rero ntayo mfite, ndemezano manuke cyane nihute. Hano barambaza ngo ese hari umuntu nyine mu bapatina banjye, ubwo ndavuga umugore n'abandi banjye baba barakoze cyangwa bakaba muri Canada bihoraho? Nemera ko ntawe ngira njyewe ni no. Hano bahita babaza ati se umusipusi wawe cyangwa umugore wawe cyangwa umugabo wawe afite ayahe mashuri? Wemeza icyiciro cy'amashuri afite, sibyo? Uwanjye afite high school. Ndikomereza. Hano barambaza ati se mu myaka 10 ishize umugore wawe cyangwa umwe mubana yigeze akorera muri Canada igihe kingana gute? Icyo nyine urakivuga nimba mwarigeze mukorerayo cyangwa wowe warigeze korerayo. Njyewe ntawe nigeze nkorera, urahita uhitamo none. Hano rero did you spouse common law partner take language test? Ese umugore wawe cyangwa umufasha wawe se yaba yarigeze we akora za test? Mwibuke nyine za test twavugaga ni za TOEFL n'ibindi bintu. Umugore wanjye ngiye ntabyo yigeze afata, ni njyewe wabyirukansemo gusa. Bivuze ngo wowe mugabo n'umugore muramutse mubishoboye mwese mwakora izi test. Nurangiza urakanda calculate scores cyangwa ubare nyine amanota yawe kugira ngo urebe result zawe waba ufite. Barakubwira nyine uburyo ibintu bihagaze. Ku myaka yawe rwose bihagaze bo na manota 80, level education na manota 112, official language na manota 103. Mwibuke nyine ko nge nagaragaje ko nakoze IELTS. First official language ni 103, second official language ni 0. Mbibutse ko nyine igifaransa ntago ngiyewe nagisisemo kuko ntago nigeze nkiga. Waka experience muri Canada bampaye amanota 70. Ntago nzi icyo bagendeye, ariko keshe giye bagendeye kuri ya manota nyine ya mirimo. Baragaragaza subtotal scores ko ari 338. Spouse factors noneho bagiye nyine kumufasha wawe. Level of education bamuhaye 2 kuko mwe mwabonye nyine ko namuhaye high school. Ururimi nta na hamwe ko ntigeze abikoramo. Subtotal bamuha amanota 2. Wabonye ko spouse we amanota ye ahise agabanuka. Hano haza skills bijyanye na skills cyangwa na education. Noneho muri professions language bamaye 13, noneho educational Canadian experience ba 25, subtotal ba 38. Mwibuke ibi bintu turi gukora bigira amatoto na subtotals. Noneho farainya kuba warakoreye hanze, noneho hose dufite 0. Sub skills bama 38 kubijyanye n'ama skills. Hano rero nidukomeza turajya kuri additional point, nta kintu mfite. Bivuze ngo amanota yose rusange dufite ni 408. Hano rero bahita batangira kukubwira nyine uburyo amanota yawe yose ahagaze nimba uri na eligible. Hano base bambwira ko nemereye kwinjira mu cyiciro cya mbere cya programme y'iyi gahunda. Turi kumwe ubwo basigaye kugetinga document yawe ready. Bivuze ngo ibintu natanze hano by'ibisubizo binyemerera kwa applyinga iyi programme. Ntababeshye nyine natanze ukuri kuri muri no program no kuri nge mfite kugira ngo ibi bintu bibe byakoroha. Iyi niko gahunda rero bihagaze. Impamvu nayibazaniye maze iminsi nyibazwa cyane kugira ngo abantu nyine bayisobanukirwe. Ukeneye kuba waka applyinga cyangwa wakora iyi gahunda, watwegera tukagufasha kuzuza form mu gihe nta mwanya ufite cyangwa se hari indi support ukeneye kujya muri training cyane cyane nk'izi za IELTS. Twebwe dutanga guidance nago de traininga, tukwereka uburyo bishobora kwifashisha kugira ngo nawe ube wakitraininga ubwawe uraho wibereye. Hano rero iyo uri kwiyandikisha kuri izi gahunda habamo n'uburyo bwo kwishyura amafaranga ya training ukorera hano online. Urumva iyi training yo iba yizeye kuko ibitangwa na British Council
mu rwego rwemewe cyangwa mu rwego mpuzamahanga, aho uhabwa practice ugahabwa n'amatesite ndetse ukaba watozwa ibintu byose. Ariko hano mu gihugu imbere naho hari ibindi bigo bitandukanye bitanga amatraining ndetse n'abantu bikora ku giti cyabo bafite skills muri ibi bizamini, mushobora kubegera bakaba babafasha kumanza gukora aya matraining, noneho mukaba mwatangira kuba mwabona aya certificate, mukabona gutangira kwinjira muri Canada Express Entry. Ariko mwibuke ko dufite nyine na ELMA program iyo muri Quebec cyangwa muri province ya Quebec ku bantu cyane cyane bakoresha ururimi rw'igifaransa. Reka mbanyuremo mu gatoya mbere yuko nsoza mu bijyanye na TEF cyangwa icyo kisamini cy'igifaransa. Murabona ko nitaye cyane ku bijyanye na IELTS cyangwa ikizamini cy'abongereza, ariko kari abantu nyine b'abafaransa pire cyangwa se bakoresha igifaransa nabo baba bakeneye gufata izi teste z'igifaransa kuruta uko bakoresha amateste y'icyongereza. Ngiyi TEF Canada Take Test. Ahangaha rero niho twinjirira dushaka kureba cyangwa gukorera aya manota ajyanye n'igifaransa. Iyi rero igira certificate yayo bwite cyangwa certificate y'igifaransa iba igaragaza nyine ubushobozi umuntu afitemo. Wenda nshobora kukwereka uburyo certificate iba ihagaze cyangwa sample yayo. Sample ya certificate y'igifaransa iba ihagaze muri ubu buryo, ibigaragaza nyine amazina yawe na passport yawe, noneho ikagaragaza uburyo wagiye utsindamo ndetse n'icyiciro uba uriho, nivo zawe. Hariho comprehension, hariho comprehension orale, hari na écrit, hari expression écrite, hari na expression orale. Ibi nibyo bizamini bikorwa mu gifaransa, noneho ukagaragaza passe yawe. Mwabibonye ko ibi ntago ari ibintu bya danger, ariko bisaba gutegura kuko bikeneye n'ubushobozi bw'amafaranga. Ntago ari ibintu ujyamo gusa kugira ngo wishimishe, ugomba kumanza ukabitegura kugira ngo ibintu be byakubera umunyenga. Aha rero nkuko nagiye ntangira mvuga, ahangaha tubakorera isesengura mu bijyanye n'amashuri ndetse n'uburyo wakapplyinga scholarship zitandukanye ndetse n'uburyo wabonamo akazi hano mu gihugu ndetse no hanze yacyo, uburyo ushobora gutegura documents zitandukanye, haba ama CV, ama letters n'ibindi bitandukanye. Niyo mpamvu utagomba gucikwa kujya udukurikirana umunsi ku munsi. Nimba ari ubwa mbere natangiye mbivuga, wakanda subscribe ndetse n'inzu yamenyekanisha kugira ngo igihe dushyizeho video ube wayibona mu ba mbere. Mbifurije amahirwe masa mu byo muri gukora byose. Mbibutse ko ahanze hari scholarship cyangwa kwiga kuri loan muri kaminuza ya Iseka iba ikabgayi. Aho ngaho ni abantu barangije high school bakeneye kwa applyinga. Ku bantu barangije mu myaka yashize baba bakeneye amanota muri no myaka ya 2024 25 bakeneye amanota 50%. Ku bantu barangije mbere y'imyaka bo na amanota ameza kandi bafite two principal pass mu byo batsinze. Ndumva ibi ngibi byoroshye cyane kuri buri umwe. Aho rero niho ari amahirwe. Andi mahirwe ahari ni kuri masters ku bantu bashaka kwiga muri Mauritius, muri Hungary ndetse no muri China. Ni scholarship zica muri heke. Turi gufasha abantu kwa applyinga, ariko nabo bashobora kuba basura ayo website yaba kuri heke ku bantu bakeneye masters ndetse n'abasura website ya Iseka ku bantu bakeneye bachelor hano mu gihugu imbere. Kuri izo masters ho murumva kari hanze nyine ni muri Mauritius, ni muri Hungary ndetse na China. Ukeneye support watwandikira kuri WhatsApp, urabona muri comment ya mbere y'iyi video, cyangwa ukanajoininga group ya WhatsApp, urabona muri comment ya mbere y'iyi video. Nyagasani akomeza abarinde kandi imigisha y'Imana ikomeze ibane namwe.